bakoraga ibintu byihuse cyane bishoboka ariko ntabwo byaje gukunda. Deni Biranga yitaba Imana saa cyenda n'igice zuzuye, yari amaze kwitaba Imana. Abaganga baratureba baravuga bati biratunaniye. Deni rero aba aragiye, agiye gutyo twese aradutungura. Mwese murabizi, iyo utatekerezaga ibintu ubwo nyine aba aragiye. Kariyeri ye igihe byahereye bimuvuna abyubaka aba biba birangiriye aho ngaho. Kugira ngo rero aza gutwara umwanya mwinshi, Deni ni ukuri agiye tukimushaka, agiye tukimukunze, nuko yagiye yikiranuye n'Imana. Deni rero reka ndekeraho, Imana imuhe iruhuko ridashira. Murakoze. Murakoze umukuru w'umuryango ku mateka arambuye ubashije kutugezaho ya Deni. Hari ubutumwa yoherejwe na manager mugenzi we, aramusaba ngo ubutumwa ubumbwirire Denis. Anyohereje mesaje ambwira ngo nimba uvuga ariko ndamubwira ngo manager niwe yabwoherereje, ngwino ubwire Denis. Ngira ngo twari hamwe nimugoroba twavuze ngira ngo amateka Denis turacyasubiramo. Nta wundi ni Mupenera Mazani cyangwa Badirama niwe ubinyoherereje. Reka musaba bivuge ntabwo birango agiye cyane. Badirama yohereje ubutumwa manager mugenzi we, aravuga ati manager urabizi ibyanjye na Denis, ikintu ngusabye ni kimwe, umbwirire Denis ko mukunda, muri kumusezera ndabizi arabyumva, umubwire ko ibyo yansabye gukora nzabikora. Urugendo yanyoherejemo muri Amerika, ibyo yansabye kugeraho nzabikora, kandi nk'ibisanzwe nzaza ngahitira iwe, usanzwe ndaza ngahitira iwe aho yimukiye, nkabimugezaho nkamuha raporo yose yubatse benshi, afasha benshi, atumara irungu. Nzahora mwibuka, umumbwire ngo Rwanyonga tuzahorana ikivi usize, nzagisoza Imana imwakire. Ngira ngo wenda ni meseji yanditse ameze nabi cyane, ariko yavukaga ndabizi ni filime batangiye nawe yarigeze kure. Yananiwe kubivuga, mfite voice zanyoherezaga, ariko yavugaga ko aho azahitiriwe ni aha ngaha, ko azazana akabimubwira. Murakoze. Murakoze cyane kandi komera muvandimwe. Sabe wa muvandimwe yigira imbere yuko twakira pasiteri. Muraho. Nitwa Just Barakweli. Biragoye kugira ngo umuntu aceceke aziranye na Denis. Nahereye ejo nceceka ndihangana ndavugana ariko ndavuga iki ko nubundi abandi babivuze. Ariko hari bimwe numvaga numva birangu turagomba kubivuga. Denis twamenyanye urebye mu mwaka natangiye gukoramo film muri 2010-2011. Namenye ko nakoze filme ari uko Denis abazi ibya filme ikintu bita soundtrack, bitari muri filme ubona ari ibintu by'ibishusho bigendanye ibindi bisanzwe. Denis adirectinga ayo mashusho yanjye arabikora, nibwo namenye ko hari ikintu nakoze. Denis arambwira ati yanyitaga petit frère, ati wakoze ikintu cyiza
ati kandi uzabura kwako igihe ikintu wakoze atari icyo gisanzwe. Kuri 2013 abaho icyo bita Rwanda Movie Award, Denis arambwira ati filime yawe izaba iya mbere. Ngira ngo Denis kwa kundi asetsa nkajya ni Denis ni bya bindi byo kumbesha kugira ngo anyumvishe ko ndi umuntu wahatari, ariko ni ibinyoma. Uwo mwaka arambwira ati humura atabajajirega barimo ndaba harimo umusaza bita Kennedy, ndabona yicaye hano arambwira ati musaza ni umunyakuri ati we ndabizi neza ko filime yawe igomba gutsinda. Filime yanjye uko byagenze yabonye award ya People Choice, cyari igihembo cya kabiri muri filime zari zihari. Bitewe n'isoko ukuntu ryari rimeze rya sinema, njye nacitse intege gukora ikintu cyagutwaye amafaranga menshi, ukabona amafaranga ntabwo yagaruje ugacika intege, nuko byangendekeye. Ariko Denis buri munsi ndibuka habayeho ubundi nambara ya Denis nzi muri sinema. Denis ava mu kintu bitaga Silver Production, ngira ngo aba sinema barabizi, niyo nambara yonyine nzi ya Denis, nambara iri positive ituma umuntu wakoraga waburi muri sinema atera imbere. Nibwo havutse izo bita Sakabaka, ntabwo byabagaho. Nibwo habonetse abandi bakinnyi benshi n'ubu ngubu bakivuka. Ariko itandukaniro rya Denis nashaka kwereka no kwibutsa abavandimwe wenda bari muri iyo industry ni ikintu kimwe. Sinzi niba hari indi nambara mwabonye mu Denis ijyanye n'amafaranga cyangwa n'inyungu ze bwite. Ndabaha urugero, Denis yari ibintu by'amafederasiyo byabayeho, abari muri sinema barabizi bazi nambara yabayemo. Denis yarambwiraga ati petit frère biriya bintu ati ntabwo ari kuriya bakora sinema, ati wowe kora sinema, biriya harimo abantu bashaka inyungu zabo bwite, ariko umuntu ushaka gukora ntabwo ari kuriya akora. Denis yashaka kuyobora twese twari kumujya inyuma kuko niwe mustari twari tuzi, abandi abo bakoranye bakoze ibintu biri international ariko twari tuzi biri local, abantu bajya kuri YouTube icyo gihe bari bakeye. Nashaka ngo mbibutse ko tubuze umuntu wakundaga iki ibintu agakunda abantu, wakundaga ibintu ashoboye gukora agakunda abantu, agakunda no gutera umurava umuntu wese abona ko ashoboye. Ikindi mwibukiraho yabonye ko ncitse intege mu bijyanye na sinema bigeze aho nanjye aranyihorera, ariko asigara ari umuvandimwe akangira inama. Rimwe twagiye gushyingura umuvandimwe, Denis arambwira ati numvishe abantu mwajyanye bahagiye ariko bakajya gushyingura hakabamo abandi batandukiye bakajya kwishima, ntabwo ari byo atari ko wenda bizi neza kutabikoze. Denis rimwe asanga ku muryango akaba arambwira just ngira ngo ashyize nk'imyaka ibiri, inshuti ze murabizi, sinzi niba mwaherukaga kubona Denis ajya mu tubari. Yarambwiye ati imyaka ntabwo ari yo kujya mu tubari, iyo yabonaga ikintu kitagenda yakubwiraga. Denis iyo yashakaga njye ntabwo ndya inyama, iyo yatekaga ifi yambwiraga ati petit frère natetse ka kantu, duse niwe wajyaga anyibutsa akambwira ati twagiye kurya agafi. Ni umuntu ugukunda ukuri, niba ari inama akaziguha. Icyo nibutsa abasineyaste, mureke dukunde ibintu nta bindi bintu dukurikiyemo. Akoze harimo uruke rudashira just urakoze. Ni buhoraho aramahoro yawe, ni buhoraho ziringire Imana, ni mbona ngiye gutse Zajya nkibungira.
umwuka we wasubiye kuri nyirawo abasigaye mwihangane mukomere icyo nzi neza cyo ibigwi bye tuzahorana uyu mwanya ndagukangurira kugira ngo ukore ibyiza ugifite uburyo ukore ibyiza mu bigwi yakoraga uzagera aho yari kuzagera uzasubukura ibyo asubitse ndakwifuriza gutsinda